Salut les amis, tuti za EM Sport TV nizanashidikanya ko mumeze neza cyane aho muri hose nizanashidikanya ko mukomeje kugubwa neza cyane muri Rwanda zose muri mo nizanashidikanya ko mukomeje kwinjoyinga umunsi mwiza cyane Imana yabahaye ndetse no kwinjoyinga intangiriro nziza cyane z'icyumweru ugishya muri rusange ni kigeye Patrick nk'ibisanzwe muri EM Sport Updates now amakuru agezweho akakanya ni championnat y'icyo cya mbere mupira maguru hano mu Rwanda itangira rya championnat y'icyo cya mbere mupira maguru mu Rwanda rero amatariki yamaze kujya hanze ingengabihe yamaze kujya hanze yo rero ishyirahamwe ry'umupira maguru mu Rwanda Ferwafa ryamaze gusohora ingengabihe ya championnat y'icyo cya mbere mupira maguru hano mu Rwanda karandiri yamaze kujya hanze muri rusange aho rero guhera ku itariki ya 19 z'ukwezi kwa munani 2022 championnat izaba itangira muri rusange aho amakipe azaba atana mu mitwe ariko abanjijwe na super coupe itegerejwe muri no weekend tariki ya 14 ukwezi kwa munani 2022 igikombe cya super coupe kizaba gihuza ikipe atwa igikombe cya championnat n'ikipe atwa igikombe cy'igihugu muri rusange we ni appendice na Kigali hanyuma rero championnat muri weekend ikurikiye igahita yanzika muri kandi kwigigata itangira aho rero biteganyijwe ko guhera ku wa gatanu tariki ya 19 z'ukwezi kwa munani 2022 championnat izabitangira aho izafungurwa n'ikipe ya Pel Football Club yatwaye igikombe cya championnat icyane ikipe ya Musanze Football Club ku munsi wa mbere wa championnat nyuma indi mikino ku munsi wa mbere wa championnat ikazaba ihuza ikipe ya AS Kigali ndetse n'ikipe ya Tensere urumva AS Kigali izatangira na Tensere ku mukino wa mbere hanyuma Bugesera Cyecyovu Sport ikipe ya Sunrise yakire ikipe ya Police Espoir yakire Marine ayo nako bukiye bwaho ikipe ya Rwamagana City izakira ikipe ya Gora Football Club Rayonsports itangire yakira Rutsiro Football Club ndetse na Gasogi United izakira ikipe ya Mukura nuko nguko umunsi wa mbere wa championnat umeze muri rusange nuko nguko umunsi wa championnat icico cy'ambere no mupira maguru mu Rwanda upanze muri rusange hanyuma urumva ko championnat yaje yegereje amakipe no gutangira kwitegura neza cyane mikino ya gishuti bacyamo imbaraga bamenyeza abakinnyi bamaze kwibikaho abakinnyi bashya ama ekipe abatoza bashya ama ekipe kujya mu mwaka utaho imikino hazabe haka ekipe azaba atana mu mitwe tuzirebera umupira uryoshye cyo bamenya rero muri no championnat cyo cyamenya umupira w'abaguru mu Rwanda bimwe mu byo bamenya cyangwa se nk'imwe mu mikino igikomakomeye wamenya nuko derby y'igihugu match ya Rayon Sports n'ikipe ya Pel zizatana mu mitwe tariki 17 ukwezi kwa 12 2022 ndwo match ya mbere izaba match ibanza ikipe ya Sport ikazakira ikipe ya Pel kuri Stade Regional Nyamirambo azaba ari ku ijuno ya 14 urumva ko match iri amagana ku musozo wa phase are hanyuma indi match ibikomeye mu gihugu Rayon Sport na Kiyovu Sport ikazaba ku munsi wa 9 wa championnat aho rero izaba tariki kuri kalandiri biramutse nagihindutse match ikazaba tariki ya 11 z'ukwezi kwa 11 2022 match ya Kiyovu Sport na Rayon Sport nayo ni match izaba ikomeye cyane junior ya 9 azaba akina kare cyane ari nako kandi ikipe ya Pel na Kiyovu Sport zo zizihurira tariki ya 18 z'ukwezi kwa 11 2022 aho biteganyijwe ko bazakina kuri Stade Regional Nyamirambo muri match rero zikomakomeye ndumva arizo ngizo izindi zikazagenda ziba gake gake guhera kuri tariki ya 19 z'ukwezi kwa munani 2022 Ferwafa rero ikimara gushyira hanze no karandiriye bahise bamenyesha amakipe ko iyi championnat 2022-2023 izakurikiza amabwiriza ya Ferwafa agenga imikino hano mu Rwanda muri rusange byumvikana ko bazakurikiza n'ubundi amabwiriza asanzwe anagenderwa mu mikino hano mu Rwanda cyangwa se bakaba banayifashisha akoreshwa na FIFA mu rwego kugira ngo bakemure impaka zimwe na zimwe zibazabonetse hagati muri championnat ari nako kandi umunsi wa kabiri n'uwa gatatu nkabishobora kuzimurwa bitewe n'uko amakipe arimo APR FC ndetse na AS Kigali zizaba zamaze gusohokera u Rwanda mu mikino mpuzamahanga ariyo Total Cup Champions League ndetse na Total Cup Confederation Cup zizahagarara mu Rwanda muri rusange hanyuma imikino yo kwishyura biteganyijwe ko izatangira mu kwezi kwa mbere 2023 ntagihindutse ariko bikazaterwa n'uko ikipe y'u Rwanda Amavubi izaba yari kalifiye cyangwa se itari kalifiye mu mikino ya cane 2023 hanyuma ama ekipe arimo Espoir Rwamagana City Kiyovu Sport ndetse na Mukura Victory Sport akazaba azemererwa gukina ariko yamaje kuzuza ibisabwa na club licensing muri rusange nk'uko buri kipe ikina mu cyiciro cya mbere mu Rwanda ibisabwa ubwo harimo kuba ama ekipe afite ama stade yo gukiniraho yujuje ibyangombwa harimo kuba afite ibyangombwa byuzuye by'abakinnyi harimo kuba nta litige afite mu bijyanye n'imihembere
ibyo ngibyo utwo tudetaye twose bakazaba rero babyujuje akaba rero ari Ingengabihe yasinyweho cyangwa se anateho kashe na Federation y'umupira w'amagare mu Rwanda Rwafa gusarimo nakandi gakuriyo najyana nakubwiye nuko kuva kuri junior ya kabiri kujya kuri junior ya 11 ikipe yose izaba yahuye na Rayonsports kuri junior ikurikiye izajya ihura na APR nuko bwo nk'urugero ku munsi wa gatatu ikipe ya Rayonsports izakina Rwamagana City hanyuma ku munsi wa kane Rwamagana City ikine na APR ku munsi wa kane ikipe ya Marine Football Club izakina n'ikipe ya Rayonsports ku munsi wa gatano Marine ikine na APR hanyuma ku munsi wa gatandatu Espoir izakina na Rayonsports ku munsi wa karindwi Espoir ikine na APR ku munsi wa karindwi ikipe ya Rayonsports izakina n'ikipe ya Musanze hanyuma ku munsi wa munani APR ikine na Musanze ku munsi wa munani Espoir izakina na Sunrise ku munsi wa cyenda Sunrise ikine na APR ku munsi wa cyenda Kiyovu izakina na Rayonsports ku munsi wa cumi Kiyovu ikine na APR tariki 18 z'ukwezi kwa 2022 hanyuma ku munsi wa cumi ikipe ya Rayonsports izakina na Mukura ku munsi wa 11 ikipe ya Mukura Victory Sport ikine na APR urumva ko nakantu kadasanzwe nako gashobora kuba ka challenge abantu kuri iyi championnat cyase kuri ino calendrier ubwo rero buryohe bwaje umupira w'amaguru atangiye kuza championnat atangiye kuza wowe urahanda amahirwe muri rusange muri comment utange igitekerezo twiganire umupira muri rusange hanyuma binushyo kugenda neza cyane wibuke gukora subscribe n'utarayikora share na like kuri iyi video reka nkomeze kukwifuza ibihe byiza imana ikomeze kukurinda Chaque pour soi, adieu et pour vous tous.